hari igihe usanga umuntu afite mu ntoki hakomeye ugasanga aterwa ipfunwe no kuba mu ntoki humagaye, ubundi ugasanga afite inzozi zo kuba nagize mu ntoki horoshye mbese hameze neza ku buryo hamutera ishema. Ikindi ni uko uzasanga hari n'uwo byateye kwigunga bitewe na sosiyete abamo, wenda hari abamunyega banga kumusuza ngo arabahanda rimwe na rimwe nawe ubwe akicira imanza. Nyamara uku kugagara cyangwa gukomera mu ntoki bishobora gukira utabanje kujya kwa muganga, gusa wemeye gukurikiza inama urasanga muri iri somo ry'uyu munsi. Nitwavuga kumagara mu ntoki ngo dusige kumagara ku gitsitsino, dore ko byo hari ubwo uzasanga ari indwara runaka biteguza cyangwa bigaragaza. Turareba uko wakwivura kugira mu ntoki hakomeye ukoresheje imiti wikoreye n'impamvu zibitera. Wenda mu mpamvu zitera gukomera mu ntoki biterwa n'impamvu zinyuranye zirimo ubukonje bukabije, izuba ryinshi, guhoza intoki mu mazi, ibinyabutabire runaka, koga muri pisine zirimo korore nyinshi n'ibindi binyuranye birimo n'uburwayi runaka. Nk'uko nabivuze turareba na bimwe mu bimenyetso n'indwara biteguza. Ikindi kandi turareba ibindi ugomba kwitaho kugira ngo ukomeze kugira mu ntoki cyangwa mu kiganza horoshye ameze neza. Intego yacu ni ukubabona mufite ubuzima bwiza mubikesheje inama tubagira, yaba mu guteka, mu biganiro by'ubuzima ndetse n'ibindi bifite aho byabageza ku buzima. Ntitwasigaye kuko n'amakuru tuyabagezaho, ariyo mpamvu nagusaba gukora subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, ugafungura na notification kugira ngo hatazagira ikigucika. Wowe wamaze kubikora rero ndagusaba no gusharinga ku nshuti, imiryango, abavandimwe ndetse n'abandi kugira ngo nabo bigire ubumenyi kuri ibi biganiro tubagezaho umunsi ku munsi, byaba iby'igikoni, iby'ubuzima, inama, amakuru n'ibindi bitandukanye byiza binyura kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Wirishimwe niko nitwa nguhaye ikaze. Yemwe we genda ho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Mu bikorwa byacu bya buri munsi usanga intoki ari cyo gice cyo ku mubiri wacu dukoresha cyane. Muri uko gukoresha intoki cyane usanga bamwe batazitaho abandi bakazitaho mu buryo butari bwo, nuko ingaruka bikaba kugira mu kiganza no mu ntoki hakomeye cyane, ndetse rimwe na rimwe hakaba hanasaduka hakamera nk'aharimo imyate ku buryo witegereje mu ntoki zabo ugira ngo ni z'umuntu ushaje bateyeho. Inkuru nziza ni uko ubwawe wakwikorera imiti inyuranye yagufasha kongera kugira mu ntoki horohereye. Hari uburwayi bifata ibirenge n'ibiganza by'umuntu, ariko by'ukuri bikaba ibimenyetso by'izindi ndwara zo mu mubiri imbere. Muri iyi nkuru rero murabasha gusobanukirwa bimwe muri ibyo bimenyetso n'indwara zigendana nabyo. Ni byiza kwitoza kuvumbura ibimenyetso bigaragara ku birenge, mu biganza n'ahandi, ariko bisobanura izindi ndwara zo ku mubiri ndetse rimwe na rimwe ziba zinakomeye nka diyabete, umwingo, indwara z'umutima n'izindi. Kubimenya bigufasha kuba wakeka ko ubwo burwayi buhari, bityo ukaba wakwihutira kwisuzumisha kwa muganga hakiri kare. Iyo wisuzumishije hakiri kare umenya uko ubuzima buhagaze, bikaba byanagufasha kumenya nimba ufata imiti ku gihe. Ibi rero ni bimwe mu bimenyetso n'indwara biteguza. Hari ibirenge cyangwa ibiganza byumagaye bikanashishuka, icyo gihe ukwiye gutekereza ku ndwara z'umwingo, cyane cyane mu gihe ukoresheje amavuta atuma uruhu ruhihera ntagire icyo agufasha kuri icyo kibazo. Ikindi kimenyetso kigaragarira ku birenge n'ibiganza cy'indwara z'umwingo ni ukugira inzara zisaduka. Ikindi kimenyetso ni mu gihe ubona ko mu mano yawe nta bwoya buhari. Ibi bishobora kukugaragariza ko ufite ibibazo bijyanye n'umutima. Nubona ubwoya bwo ku mano, ku birenge ndetse n'ahandi no ku murundi ushiraho bwangu, bizakubera integuza y'uko ushobora kurwara indwara z'umuvuduko w'amaraso. Ibi ni ibyagaragajwe mu bushakashatsi bwakorewe muri kaminuza ya North Shore University Hospital yo muri New York. Hari ikindi ni ukugira ibise mu kirenge bidakira. Iki nacyo ni ikimenyetso kigukangurira kwisuzumisha indwara ya diyabete. Urugero, ushobora kuribwa n'inkweto hakaza agasebe ntigakire, ugasitara cyangwa se no gukomeretswa n'ikindi kintu igisebe kigakira bigoranye. Ibi biterwa n'uko isukari itari ku rugero rukwiriye mu maraso, bituma adatembera neza mu mitsi bityo ntagere mu kirenge, ari byo bitera cya gisebe kudakira. Igihe rero ubibonye ni byiza kwisuzumisha kwa muganga ukamenya uko isukari ihagaze mu mubiri wawe ndetse no mu maraso yawe muri rusange. Ikindi ni ukumva ububabare bwinshi mu ino ry'igikumwe. Iki gikwiriye kukubera ikimenyetso cy'uko urwaye gite, indwara z'amagufa muri rusange, ifata ino ry'igikumwe.
ikindi ni ukubona ufite uturongo duto dutukura mu rwara. Ibi byakuburira ko ushobora kuba urwaye indwara z'umutima. Ikindi nanone kandi ni ukubona imiterere y'ikirenge yahindutse. Ibi byo bikugaragariza ko ushobora kuba urwaye ibihaha cyangwa se kanseri y'ibihaha, indwara z'umutima n'iz'amara. Kanseri y'ibihaha n'indwara z'umutima bigabanya kuramba kw'imitsi ijyana amaraso, bigatuma umuvuduko w'amaraso ujya mu ntoki no mu mirenge yiyongera. Ibirenge rero n'intoki bikaba byaba binini. Ikindi ni inzara zizaho utwenge. Ibi bikubwira ko ushobora kurwara indwara z'uruhu yitwa psoriasis igaragara nk'amaga. Ishobora gufata urwara rukabyimba cyangwa igafata umubiri wose. Ibindi bimenyetso byayo ni amabara y'umweru n'uturongo duhagaze bigaragara ku nzara. Ikindi ni umurongo wirabura uhagaze mu rwara. Ibi bishobora kukumenyesha kanseri y'uruhu, ariko ikunze gufata ahantu hihishe mu mubiri. Icyakora kubera ko hari ubwo biba ari indwara y'imiyege, ni byiza kwisuzumisha igihe cyose ubibonye. Bitewe n'uko akenshi indwara zijya zihuza ibimenyetso, ni byiza ko igihe cyose umuntu abonye ikintu kidasanzwe ku mubiri we usibye no ku kirenge cyangwa mu kiganza, ariho twibanzeho uyu munsi, yakwihutira kugana kwa muganga agasuzuma. Mu bikorwa byacu rero bya buri munsi, nk'uko twabivuze, usanga intoki aricyo gice cyo ku mubiri wacu dukoresha cyane. Muri uku kugikoresha cyane, intoki usanga bamwe tutazitaho cyangwa se n'abazitaho bakazitaho mu buryo butari bwo. Ingaruka zikaba kuba wagira mu kiganza cyangwa mu ntoki hakomeye cyane, humagaye cyangwa se hakomeye bikabije. Ndetse rimwe na rimwe hakaba hanasaduka hakamera nk'aharimo imyate, ku buryo witegereza mu ntoki zabo cyangwa se z'uwo muntu ukagira ngo nize umuntu ushaje bateretse. Inkuru nziza rero nuko ubwawe wakorera imiti inyuranye yagufasha kongera kugira mu ntoki sorohereye. Muri make, hari uburyo wakwivura gukomera mu ntoki. Hari uburyo bwinshi kandi butandukanye ndetse bunoroshye kwikorera imiti yagufasha kugira mu ntoki worohereye. Ushobora guhitamo kugerageza uburyo bwose ngiye kukubwira, cyangwa se ukagerageza ubwakorohera bitewe n'ibyo ubona hafi. Niba dukomeje kubana muri iyi video, kanda like, shyiraho na comment y'icyo wifuza ko twazagarukaho ubutaha. Iyi nk'ibisanzwe ni Hot 250 TV yacu yizewe. Mu buryo rero ubutandukanye wakwifashisha kongera cyangwa ukarwanya ndetse wanakoresha wivura gukomera mu kiganza, ni amavuta ya elayo. Aya mavuta abonekamo aside z'ibinure ndetse akanabonekamo ibisohora imyanda mu mubiri. Ibi bituma aba meza mu koroshya mu ntoki no gutuma hahehera. Si ibyo gusa, kuko anarinda uruhu gusaza. Mu gitondo na nimugoroba isiga aya mavuta ubanje kuyashyushya, ariko si ukuyacanira ngo abe yakotsa. Ukore mu gihe kiri hagati y'iminota 5 n'iminota 10 umeze nk'ukora massage. Ibi ubikore kugeza ubonye umusaruro. Ushobora kuvanga aya mavuta ya elayo n'isukari iseye neza ku gipimo kingana, noneho ukayisiga usigiriza ariko udatsindagira. Ukaba wabirekeraho mu gihe cy'iminota 5, noneho ugakaraba n'amazi ashyushye, ubundi ukihanagura ukumuka, ubundi ukisiga amavuta asanzwe. Ibi nabyo ukaba wabikora kabiri mu cyumweru buri minsi 3. Ikindi ni ingano. Ingano nazo ziri mu bintu bifasha kugira mu kiganza horoshye. Zirimo kandi proteine zinyuranye zirinda umubiri gutakaza amazi, nuko ugahora uhehereye. Hano uvanga ibiyiko bibiri binini by'ifu y'ingano, ntabwo ari ifarini, akayiko gato k'ubuki n'amazi make, maze bikabivanga bikaba igipondo. Ushatse wanongeramo n'umutobe w'indimu, nta kibazo. Ukabisiga mu kiganza n'intoki usigiriza umeze nk'uri guhoma, ubundi ukabirekeraho iminota 10, noneho ugakaraba amazi ashyushye. Ibi byo ubikora rimwe mu cyumweru. Ikindi ni ugukoresha amavuta ya koko. Muri aya mavuta naho dusangamo aside z'ibinure zikaba nziza ku ruhu rwumagaye, harimo no kurinda gukomera mu ntoki. Ikindi ni uko aya mavuta arinda uruhu imirasire mibi y'izuba izwi nka ultraviolet. Isiga aya mavuta ashyushye ukoresheje extra virgin, usigiriza mu gihe cy'iminota 5 byibuze mbere yo kuryama.
ubirangije wambara uturindantoki ga ijoro ryose, ubikora buri munsi kugeza ubonye umusaruro. Ikindi wakoresha ni urukoko rw'amata cyangwa amavuta y'inka. Uru rukoko rukungahaye ku binure ndetse ni rwiza kurwisiga muri rusange ku mubiri wose. Akarusho ni uko lactic acid dusangamo irwanya kuba uruhu rwasaduka no kuringaniza igipimo cya pH yo ku ruhu. Ndetse aya mavuta y'inka kuyisiga kunda utwite birinda kuzanaho amaribori no gucubuka nyuma yo kubyara. Isige uru rukoko rw'amata rukiri rushyashya cyangwa se amavuta bakimara gucunda, ubirekereho iminota 10, nyuma ukarabe n'amazi y'akazuyazi, ubikore buri munsi kugeza igisubizo kibonetse. Ikindi kabuhariwe ni ubuki. Ubusanzwe ubuki butuma uruhu rworoha ndetse burimo ibisohora imyanda mu mubiri, ibirwanya bakteri kandi bituma ubuhehere bumara igihe, bukarinda uruhu gusaza. Usigiriza ubuki mu ntoki ukaburekeraho iminota 10, nyuma ugakaraba amazi meza akazuyazi ndetse ukabikora kabiri ku munsi. Ushobora kandi kuvanga ubuki na glycerine ku gipimo kingana, nabyo ukabisigaho ukabirekeraho iminota 10, noneho ugakaraba amazi y'akazuyazi. Gusa hano ho ubikora rimwe ku munsi. Ikindi wavanga ibitonyanga bike by'indimu n'amavuta ya elayo n'utuyiko tubiri duto tw'ubuki ukabyisiga, noneho byamara kumara kuma ukaba wakaraba amazi ashyushye. Gusa ibyo ubikora kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru. Ikindi ni igikakarubamba. Kuri ubu usanga amavuta yo kwisiga asigaye avangwamo umushongi w'iki kimera kivura ibintu byinshi binyuranye. Kikaba rero kirimo ibitera umubiri guhehera no guhorana itoto. Ukata igikakarubamba ukuremo uwo mushongi, ubundi uwo mushongi wisige mu ntoki usigiriza, ukabirekeraho hagati y'iminota 10 na 15, nyuma yayo ukabikaraba n'amazi y'akazuyazi. Ibi kandi ubikora rimwe cyangwa kabiri ku munsi. Ikindi ni umutobe w'indimu. Uyu mutobe w'indimu rero uzwiho gusukura uruhu no gutuma rworoha. Ibi bikaba byagufasha kwirinda gukomera mu ntoki. Gusa hano ntukoresha wonyine, ushobora kuvanga ubuki, umutobe w'indimu na bicarbonate ku gipimo ariko kingana. Urwo ruvange ukarusiga mu ntoki ugakora massage byibuze umunota, noneho ukarindira iminota 5 ubona ubikaraba n'amazi ashyushye. Ibi ubikora byibuze kabiri mu cyumweru. Ushobora kandi kuvanga umutobe w'indimu imwe n'ikiyiko cy'ubuki ukabishyira mu mazi y'akazuyazi ugashyiramo ibiganza bikamaramo iminota 10, nyuma ukihanagura ukisiga amavuta arimo vitamini E cyangwa se amavuta ya elayo. Ibi ngibi ukabikora kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru. Ikindi wakwifashisha ni yawurute. Yawurute nka kimwe mu bikomoka ku mata nayo izwiho gutuma uruhu ruhehera kandi rukaba rwiza. Kuba harimo lactic acid kandi nabyo bifasha gusukura uruhu no kuvanaho uturemangingo twapfuye. Ufata ikiyiko cya yawurute ikiri nshyashya uyisige mu ntoki ukore massage mu gihe cy'iminota 5, ubirekereho iminota 10, noneho ubikarabe n'amazi ashyushye, ubikore buri munsi cyangwa ujye wirenza umunsi umwe. Ikindi ni umuneke uhiye cyane. Nubwo twavuze umuneke uhiye cyane, ariko si umuneke watangiye kubora kuko ntacyo wakuvuraho. Umuneke uretse kandi kurinda gukomera mu ntoki unarwanya iminkanyari ku ruhu muri rusange. Uwo muneke urawusya nuko icyo gipondo ukakisiga mu ntoki ukabirekeraho iminota 30, nyuma ugakaraba n'amazi y'akazuyazi ukihanagura ukisiga amavuta asanzwe. Ikindi ushobora gufata igice cy'umuneke ubuki buke n'utuvuta twa elayo, noneho icyo gipondo ukakisiga kikamaraho hagati y'iminota 15 na 20, nyuma ugakaraba n'amazi y'akazuyazi ukiyunyuguza amazi akonje kugira ngo ugumane ubuhehere. Hano ho ntiwirirwa wisiga amavuta asanzwe. Ibi ngibi ariko ubikora byibuze rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru. Ikindi ni avoka. N'ubusanzwe avoka ni urubuto rwuzuye amavuta na za vitamine zinyuranye, harimo na vitamine A, vitamine C ndetse na vitamine E, zizwiho kuba nziza ku
kugira uruhu runoze, ndetse zinafasha kugira intoki zorohereye bikanarinda kugaragara nk'izishaje. Uvanga igisate cya avoka ihiye neza n'ikiyiko cy'ubuki, ubisige mu ntoki bimareho iminota 10, noneho ubikarabe n'amazi akonje, ubikore buri nyuma y'iminsi 2. Ushobora no gukoresha kandi amavuta ya avoka, wayagura cyangwa se ukayikorera ukajya uyisiga mu ntoki mbere yuko ujya muri douche. Ibyo ni bimwe mu byagufasha kugira mu ntoki hahehereye mu gihe usanzwe ufite mu kiganza hakomeye cyangwa se uri kurwanya ubona ko byatangiye kuza. Rero ushaka kwivura gukomera mu kiganza urumva ko bitagoye, wabyikorera wowe ubwawe. Niba dukomeje kubana rero usiga uvuze icyo twazagarukaho mu isomo ry'ubutaha. Niba wakunze ino video ntugende udakanze like share kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi kuri iri somo. Twihuse kandi tunasoza, rero reka turebere hamwe ibindi ugomba kwitaho mu gihe wifuza guhorana ikiganza gihereye no mu ntoki hadakomeye hatumagaye. Inama zizagufasha rero nta zindi n'izi. Mu gihe ukaraba jya wirinda isabune imeze nk'ikobora uruhu. Ntugakoreshe imashini zagenewe kumutsa intoki nyuma yo gukaraba, ahubwo ihanaguze agatambaro. Mu gihe uri gukora akazi gashobora gutuma intoki zangirika, wakwambara uturindantoki dukozwe muri koto. Utu turindantoki dukozwe muri koto turinda intoki zawe kuba zakwangirika. Byibuze buri byumweru 2 karaba mu ntoki, uhakuba akantu gatuma uturemangingo dushaje tuvaho, gusa wirinde ibya hakobora. Nanone kandi mu gihe ukora siporo yo guterura, gerageza kwambara uturindantoki dukomeye. Mu gihe nanone cy'ubukonje bwinshi, ugerageze kwambara uturindantoki ndavuga ga dukozwe muri koto, kandi nujya no kuryama uturarane. Ikindi ugomba kwitaho, jya unywa amazi ahagije buri munsi. Jya wikorera massage y'intoki n'ikiganza cyose buri munsi mu gihe cy'iminota 10 kugira ngo ufashe amaraso gutembera neza. Ntugakarabe mu ntoki amazi akonje cyane cyangwa se ashyushye cyane kuko byakwangiza uturemangingo tw'intoki. Mwakoze, mukomeze kugira ibihe byiza. Nahadusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi. Njye bari kugezagaho Wirishimwe niko nitwa. Iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe nimba utarabikora. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel ubikore. Niba warabikoze, nagusabaga no gufungura notification kugira ngo buri kiganiro gisohotse ujye ukibona mu ba mbere. Ariko nanone ntugende udakoze share kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi ku biganiro mugura buzima ndetse n'iby'igiko ntiyamakuru kugiye n'ibindi bitandukanye binyura hano kuri Hot 250 TV. Ariko nk'uko nabigusabye, nagusabye ko wasiga muri comment icyo wifuza ko twazagarukaho mu isomo ry'ubutaha. Mwakoze, mukomeze kugira ibihe byiza. Yemwe we gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye.